Basi nemba wari umbwira ikintu wicarije aha ngaha. Urabona ntituramara gutashya, reba ikindi iki kizuba ni cyinshi pe, mbabarira umbwire. Gaje ufite inkuru rero. Aha, akira zimfashe. Ureba. Reka nkubwire. Mfite umushuti wanjye uri i Kigali. Rero hari serivisi yashakagaho, ariko njye nabuze uko mbifata, niyo mpamvu ngiye kubikubwira. Afite igisaza gifite amafaranga. Amafaranga. Ha. Ariko icyo gisaza ibintu kiri gusaba biragoye. Ikintu kigoye aho ngaho kirimo amafaranga ni igikigo. Ikintu yasabye yanyemereye ko nibikora azangurira imodoka, azampa inzu yo kubamo i Kigali, ikindi azashingira na bizinesi nzajya nkorera mu bya Kigali. Mbona uyagaye. Gusa nyine iki kintu yasabye kiragoye. Ikintu ashaka ni umwana akampa ibyo byose. Umwana wo mu masaziro wenyine tu. Ariko niba ari uw'amasaziro ntabwo mbizi, kuko umushuti wanjye yambwiye ko atigeze anabona umwana. Muri make arashaka umwana tu, kandi njye byananiye. Nta gahunda afite. Ngo iki sine? Ngo byakunaniye? Ni iki kikunanira? Hari inzu ndakwibutsa, hari bizinesi inshuti yanjye, hari amafaranga. Ngo byakunaniye kuba i Kigali? Muri iki cyaro urabona uzakura iki? Inshuti yanjye, menya ubwenge. Ariko se Gaju, wowe n'amafaranga bite byawe? Ubuzima ubwo urumva ibyo bintu ari ibintu bishoboka? Urabizi ko ufite umukunzi wanjye kandi nkunda cyane, nateze no kureka. Reka nkubwize ukuri, ntabwo bishoboka, nta nubwo mbyumva. Gaju, reka nkubwire, ntabwo nitaye kuri ubwo butunzi cyangwa kuri ubu buzima mbayemo iwacu, kuko iyo umwana avuka ntabwo ahitamo aho azavukira. Niba mbasha kwihanganira ubuzima nahisemo, nzananirwa gute kubana n'umukunzi wanjye nubwo yaba adafite ibyamirenge mu mahitamo yanjye? Sine, wikwikunda, wikwirebaho wenyine, ndakwinginze. Reba abavandimwe bawe, reba mama wawe, reba papa wawe ukuntu ameze. Nta mafaranga no kubona igihumbi mu rugo iwanyu. Ndabizi ko mumara ukwezi nta gihumbi. Mbabarira ubirebeho, urebe ubuzima muzabaho, ubuzima bwanyu buzahinduka. Gaju, reka ibyo tubireke kuko ntabwo turi buhuze. Urabizi dufite imirimo myinshi ntiturangiza no gusenya, kandi turikeneye no kuza kujya kuvoma. Reka tugende tubanze tubikore. Amahitamo yawe ni ayawe, ariko ujye amahitamo yanjye. Inshuti nziza yubaha amahitamo ya mugenzi we. Rero njye nuko mbyumva, ntabwo bishoboka ko natatira igihango cyanjye na chéri wanjye. Reka tubyihorere ahubwo tugende. Sine, nyine nari ngukumbuye, ariko ntabwo nzi impamvu ushatse ko tuganirira hano. Nyine nibazaga ko wari unkumbuye byonyine. Reba nanjye yangikumbuye. Sure, twongere. Niba numvise neza urashaka kumbwira ko utwite? Cyane, ndatwite. Njye ntabwo niteguye kuba papa w'umwana, sibyo? Uretse banza unyumve. Ubundi wumva utekereza neza mu mutwe wawe. What? Hari umukobwa muzima urumva usobanutse utekereza neza ukivuga ngo natwise, ngo ndatwite, noneho ukabivuga ariko unaseka wishimye. Ikibazo kiri he babe? Ikitari ikibazo ni iki se? Nta gisubizo na kimwe kiri aha ngaha, byose ni ibibazo. Ubwo ubutumwa ndatwite, uratwite. Babe, nizeye ko uri gukina ariko. Nyine ibi ntabwo ndi gukina, ahubwo nizere ko uri gukina, kuko ntabwo wambwira ngo iyo mikino yawe uratwite. Kumva neza cyangwa ubaye iki? Umva nkubwire, ntabwo utwite. Niba unatwite sinshaka kubyumva, sibyo? Gaju, reka nkubwire. Noneho umwana w'umama urangira inama ki? Yantegetse n'urugo gukuramo inda ntwite, kandi ari wowe wayinteye, Gaju. Kuramo inda. Gaju, ubu mbwiye ndakora iki? Gusa ikintu nakubwira noneho ko nigenje, niba utinyutse kukubwira ngo ukuremo inda. Gaju, mbabara umbwira icyo gukora, wifashe kurira kuko njye ayo narize arahagije. Mbabara umbwire ndakora iki? Gaju, reka mbwire, nemere nyikuremo. Yoo, icyo kintu ni ukuri yo. Gaju, wambabara ukangira inama, ukareka kumfasha kubabara gutya. Se nyikuremo kuko sinshaka kumutakaza, icyo ni cyo cya mbere. Ndi kumva ndi bwubahirize ibyifuzo bye aho kugira ngo umubure, sibyo? Ninde? Gaju. Shani sawa, nari Shana ni umunsi ho gatoya. Umva shasha, ndananiwe nuko bibaye ari wowe nari ngukumbuye. Shana, ikintu gitumye mpamagara hano nyine ndagira ngo wenda mbikubwire hakiri kare ujye no kuruhuka dore nananiwe. Si wa mukobwa wita Sima yifate ambwire ngo aratwite. Ese urabizi ko atwite? Yagusha yarabimbwiye. Yakubwiye se ko atwite wenda yande? Ya Keve, hari uwundi se? Ya Keve? Kandi ubwo disi nawe warabyemeye? Ni ukuri narabyemeye. Niwe muhungu bazi bari kumwe, nta wundi muhungu nziranye na Sima. Yo, Keve, ndakubwiye ko Keve yajya gutera inda umukobwa munini. Ntabwo bakundanaga se? Bakundanaga se? Nese njye reka nkubwire, Keve yarankunze, uri kumva? Keve turavugana, Keve dupanga kubyarana umwana. Gute umbwira ngo yagiye nase yarifashe atera inda abakobwa babiri mu kwezi kumwe? Wowe Keve yaragukunze agutera n'inda? Umva uriya mukobwa biriya bigambo yirirwa abunza ku mugabo wanjye, already yamaze kuba umugabo wanjye, kuko tugomba kubyarana umwana, nkitwa mama w'abana be. Uratwite? Ndatwite. Utwitira iki ariko? Abandi se batwite iki? Wenda ko ndumva ushaka no komeza unabihagararaho. Abandi batwite iki? Hatwite abagore b'abagabo. Wowe ufite umugabo wowe? None njye ndi indaya yawe? Njye ndi indaya yawe? Ndyamye aha ngaha, ngambwe amafaranga yo wishyure mu kanya cyangwa wishyure ntayo. Ushaka angahe nyaguhe se ubundi umbwire? Kuva ryari se ngiye nigurisha? Ntabwo ni indaya yawe. Ntabwo ni indaya yawe. Ndatwite, nkwita umwana wawe. Icyo kintu kimenye. Kumva? Umwana wanjye agomba kubaho neza, afite se na nyina. So, nicyo utumva. Uri papa we ndi mama we, twese turabana. Njyewe nawe tuvugana ibyo gutwita. Yego. None waryamanaga nanjye uzi ko njyewe ntabyara, njye ndi ingumba. Ninde wakubeshye ko ndi ingumba? Wenda si njye njyenyine. Kuko uzi ukarara hano ko n'undi yaza akaharara, urumva? Kandi uharara ubizi ko mfite umukunzi mani, we jya uvana izo renge. Ufite umukunzi, none ko ufite umukunzi kuki utamuhamagara? Ukirirwa umuhamagara. Kuki atari we mwararanye? Kuki uza? Ese ubundi wareka ngasinzira basi ibindi usinzira, ariko usinzira iki? Wirirwa uryama uzi yuko ariko urambwira iki? Numva rero umwana wanjye agomba kuvuka afite se, afite nyina, abayeho neza. Ibyo yavugisha ngo ntiki kiwe. Umva chérie, tuza wumve utekanye. Njye ntabwo ndi uriya mugore wawe wagize insina ngufi ugenda ukabwanga akurema barakubeshya. Wese uri igiki? Uri igiki? Njyewe ntabwo umwana wanjye nshobora kumwumva. Umva kugira ngo nanakwemeze, buretse kugira ngo nanakwemeze ubone kanakuruta, sibyo? Ubone kanakurenze waje unamusanga wowe wivanga. Ndahamara iki niba nduta? Kuki atari we wazanye? Kuki atari we wazanye nyine? Kugira ngo ubone ko akurenze waje univanga mu hagati yanjye nawe. Wenda wibwira ko urumva hari ikintu bizakugezaho. Iyo ubona kandenze waramugumanye ukandika. Icyo kintu kimenye? Watuje wafunze ugabanyije umunwa ariko. Ngabanye umunwa ko nawe ugabanye. Ibyo umbwira ni ibiki? Njyewe ndakubwira ngo ndatwita wangize ukamwira ngo iki giki? Abandi se batwita iki? Uzinkubwire. Urabizi. Uzayivanamo, nutayivanamo wowe nayo muzajyana aho abandi. Reka nkubwire ikintu mu buzima kitazigera kinabaho. Umwana wanjye sinshobora kumwica. Ibyo wigize by'umugore wawe yirirwa gutegeka. Abo ni bande? Kirukanka.